Irangamuntu izaba itandukanye kuko izahabwa abantu bose, izahabwa kuva umuntu akivuka kugeza ubuzima bwe bwose, kandi ikoze mu buryo bw'ikoranabuhanga, bivuga ngo ntabwo itakara, wikoresha ahantu hose igihe cyose, ukemeza amakuru yawe ukoresheje ibipimo ndangamiterere byawe. Ahangaha rero icyo tugiye kuza gutangiza ni uburyo bwo kubanza kwemeza amakuru yawe, ukareba imyirondoro yawe ko yanditse neza. Bamwe na bamwe tufite nk'abanditse iya mbere y'ukwa mbere ku marangamuntu yacu, ubu akaba ari wo mwanya wo kuza kugira ngo abantu bashobore kubikosoza no kureba imyandikire niba hari aho yanditse nabi ikaba yakosora. Uyu munsi turi hano muri Expo, ariko mu minsi iri imbere ya vuba tuzagera mu gihugu ahantu hose, mu mirenge no mu tugari, aho abantu bose bazashobora gukora kwemeza amakuru yabo no kwifotoza kugira ngo bahabwe irangamuntu koranabuhanga. Ibyiciro bihabwa ino rangamuntu koranabuhanga twarabyaguye, ntago bikiri gusa abanyarwanda, abanyamahanga batuye hano cyangwa impunzi, harimo n'abimukira, harimo n'abadafite ubwene gihugu, abo nibo twita stateless rimwe na rimwe, hakaba harimo foundling, hakaba harimo n'abanyamahanga bari hano ku gihe kigufi, kuko ubundi tujyaga tuyiha abari hano ku gihe cy'amezi 6 kurenga, ariko n'abaje ku gihe gitoya ariko bazakenera service nabo bazahabwa irangamuntu koranabuhanga. Ahangaha ni ukugitangiza gusa, ariko mu gihugu n'ahandi hose tugiye kugerayo. Mu minsi iri imbere tuzatanga gahunda y'uko bizakorwa mu turere no mu mirenge hose. Ubu twatangiye amahugurwa, bamwe na bamwe abatoza b'abatoza, trainer of trainees, nibo twatangiriyeho turimo gutoza kwigisha gukoresha ino system, hanyuma tukigisha n'abandi kugira ngo bakomeze batange ino service.